Кафе Энерджи. Кафе Энерджи – ни ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Igitondo cyiza kuri mwe mwese mukomeje guhitamo kumva Energy Radio Radio cyitegererezo Radio urimo kumvira ku mirongo yacu itandukanye yaba 88 n'ibice 8 FM 90 n'ibice 3 FM cyangwa se 107 n'ibice 3 FM nanone kandi ushobora kutwumvira kuri www.energy.rw nitwa Nkindi Patrick ikiganiro ni Cafe Energy ni cyo kiganiro kibakira ku mateka abantu bagiye baba indashyikirwa mu bikorwa bakoze hanyuma twebwe bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu muri ubu buzima impamvu ikomeye cyane ituma buri wese agomba gutekereza ko ntarirarenga nuko dufite ubuzima buriya ngo nta buzima ntabwo tuba tukiriho birumvikana ko tuba twamaze gutakaza imbaraga tuba twamaze gutakaza ubushobozi bwatuma tugira ikintu cyari cyo cyose tubasha gukora kwikorera cyangwa gukorera abandi birumvikana ko kugira ngo dukomeze kubaho kwa kundi tuba dufite amagara mazima tuzi ko turi kubasha guhumeka bigakunda kwa kubaho nyine tuzi ko tugomba kuba dufite imbaraga zidufasha gushaka imibereho ariko nanone buriya ngo hari abantu badufasha kugira ngo tubashe kuba tukiriho abo ngabo ni abaganga abantu cyangwa se bafite ubushobozi bwo kuba batuvura cyangwa se batwitaho mu gihe ubuzima bwacu butarimo kugenda neza abaganga abantu bavura indwara bavumbura indwara abantu bavumbura imiti yende ihangana n'indwara abantu bavumbura ibyorezo ndetse bakagenda banabona n'ibindi bintu bitiri cyo cyorezo n'ibindi ntabwo ari abantu tuba tugomba kwirengagiza mu buzima bwacu bwa buri munsi n'abantu tuba tugomba gukuraho urugero ni ngombwa ko rwose dukwiye kubashimira ariko nanone twebwe ubwacu dukeneye kwibaza ngo ese abantu bose badakora bimwe tugomba kwibaza ese abantu bose tudakora ibintu bimwe ko tudakora ibintu biteye kimwe kuba mwari abaganga abandi ari abahinzi kuba mwari abacuruza abandi ari abaguzi buriya twebwe dutekereza iki ku bijyanye no kuba twagerageza kugira ikindi kintu duhitamo gukora dushingiye ku muhate uzabona nk'abaganga kwa muganga banyuranyuranamo umwe aca haruguru undi aca hepfo yiruka nkanzanira kampereza ka akenshi ntaba banavuga buriya ngo ukudahuzagurika ni intwaro ikomeye cyane ifasha uwihaye intego kuyigeraho uramutse uhuzagurika icyo waba utekereza icyo ari cyo cyose akazi waba ukora akariko kose byakugora kugera ku ntego wihaye ukudahuzagurika rero ni kimwe mu ntwaro abaganga bifashisha cyangwa se abahanga mu gutuma ubuzima bwacu bukomeza kugendera ku murongo niyo mpamvu ngiye mfasha aka kanya kugira ngo nshimire rwose abatwitaho muri ubwo buryo akenshi usanga inzira izakugeza aho ushaka kugera irimo ibintu bimeze nk'inzitane akaba yaba nubwo ushobora kubona indi nzira igera ahandi utekereza ko ariho heza nyamara iyo nzira utekereza ya kabiri ikaba ikorohereza yego kugera ahandi ariko ikaba yanakuyobya twese turibuka icyorezo cya coronavirus cyangwa se COVID-19 ntabwo aciye imyaka myinshi iki cyorezo tubashije duhuye nacyo isi yose ibashije guhura nacyo iki ni icyorezo cyahungabanyije byinshi turabizi ibijyanye n'ubukungu gitura hasi ibijyanye n'imibereho gitura hasi cyatumye hari ababura ubuzima ndetse n'ibindi byago byinshi byatewe n'iki cyorezo ngira ngo twese turabyibuka uyu munsi rero ntabwo tugiye kugaruka ku cyorezo cya coronavirus nk'icyorezo ahubwo ubundi ninde muntu wa mbere wabonye ko iki cyorezo kibaho ninde muntu wa mbere wahuye n'iki cyorezo ninde muntu watumye isi basha kwikura muri iki cyorezo guhaye ikaze iyi
yitwa Dr. June Almeida ni umugore wavumbuye ubwoko bwa coronavirus imbere y'abandi mbere yuko itangira kwibasira abantu inyuze mu myanya y'ubuhumekero. Ese uyu mudamu yari muntu ki? Niki twebwe dushobora kumwigiraho? Uyu Dr. June Almeida yavukiye mu gihugu cya Scotland mu mwaka w'1930. Yari umuhanga ukomeye cyane mu bijyanye no kuvumbura udukoko, nituvuga udukoko umve utuvirusi dushobora gutera kwanduza umuntu cyangwa se kuba twamutera indwara. Papa umubyara yari umushoferi utwara imodoka nini za bisi. Uyu mudamu rero ngo yize amashuri abanza ndetse nayisumbuye, akaba yari umuhanga akiri ku ishuri, ngo yagiye atsindira ibihembo bitandukanye bijyana n'uko yabaga yitwaye neza mu masomo. Gusa akirangiza amashuri yisumbuye ku myaka 16 yonyine, iwabo babuze amafaranga yo kumufasha gukomeza kwiga kaminuza. Icyakora mu gihe yigaga amashuri yisumbuye yigaga ibijyanye n'ibinyabuzima, ari nabyo byatumye akirangiza amashuri yisumbuye, yagize amahirwe ngo yo kubona ahantu ajya kwimenyereza umwuga ibyo yize nyine. Aho yifashishaga ibikoresho byabugenewe bifasha kubona utuntu dutoya cyane tutagaragara amaso, ibyitwa nka microscope ngira ngo murabizi. Yatangira ngo yimenyereza gutahura za virusi akiri umukobwa muto, cyane rwose nibwo yatangiye kumenya gushishikarira kumenya ese virusi ni iki, ubundi bayivumbura gute, nibwo yatangiye kubyiga. Hanyuma mu gihe 1954 yagize amahirwe yo kuzamurwa mu ntera bitewe n'umuhate ndetse n'umurava yagaragaje, ndetse no kwerekana ko ibyo ashyizemo imbaraga cyane byo kuvumbura udukoko tunyuranye cyangwa se utuvirusi tunyuranye ari ibintu afitemo n'impano uretse kuba anabikunda. Yahise ahabwa umwanya mu kigo cy'ubushakashatsi cyitwa The Ontario Cancer Institute, aho yakoze muri icyo kigo mu gihe kingana n'imyaka 10. Wibuke ntago yize kaminuza. Muri icyo kigo rero cya Ontario Cancer Institute, muri icyo kigo harimo n'abandi banyeshuri bakoraga ubundi bushakashatsi butandukanye ku ndwara zitwa ko zidakira cyangwa se za ndwara ziza mu mubiri umuntu ntamenye ko anayifite cyangwa se ntamenye n'impamvu yajemo. Ndetse n'igihe abashakashatsi baba bataratangaza bene izi ndwara cyane cyane izirimo ubwoko bwa za kanseri. Ahagana mu gihe 1964 nibwo Dr. Almeida June yavumbuye ubwoko bwa mbere bwa coronavirus. Coronavirus ni ubwoko bwa mbere, ni ubwoko bumwe na COVID-19, ariko iyo yatangiye we yayibonye ko iyi ndwara ishobora kuba yabaho cyangwa se ifi hari utuntu tuyitera, hari mu gihe 1964. Iyi coronavirus yayivumburiye muri laboratwari yo mu bitaro byitiriwe Mutagatifu Thomas biri mu murwa mukuru w'Ubwongereza i London. Igitangaje ariko nuko Dr. June yigeze guta ishuri. Yigeze kuva mu ishuri agiye gukora ubushakashatsi muri laboratwari, bituma akora ubushakashatsi kujyanye n'imihindagurikire y'utunyangingo runaka tw'umubiri. Bituma avuga ngo reka mbe mpagaritse kwiga ahubwo ngiye kwikora ubushakashatsi. Muri make yari umugore ukunda guhamya intego z'icyerekezo yahisemo. Ngo kubera ubumenyi yari afite rero Dr. June Almeida yatangiye koherezwa kugenda yohererezwa ibipimo ngo abisuzume hirya no hino. Abandi ba Dr. muri mukobwa rero ararenze reka tumwoherereza ibipimo twafashe, kubera hari umurwayi ufite ibimenyetso bimeze gutya na gutya, twebwe tukaba tutarimo kubasha kubibona neza, reka tubyoherereze Dr. June Almeida turebe ko hari icyo yadufasha. Yatangiye kugenda asuzuma bene ibi bipimo babaga bamwohereje, atangira kugenda abonamo uduce dutoya twa virusi, aho yaje gutangaza ko dusa na virusi yitwa influenza yigeze guhungabanya isi mu myaka yashize. Iyi virusi nayo nk'uko tuvuga COVID-19, iyi influenza nayo yigeze kubice biracika. Aho kandi niho yaje kuvumbura icyaje kumenyekana nka coronavirus bwa mbere yibasira abantu.
nyuma yaho rero Dr. Armed yagiye akora ubushakashatsi butandukanye ndetse aza no gukora mu ishuri kuri ry'ubuvuzi ry'i Londres cyangwa se i London ari naho yaherewe impamyabumenyi y'ikirenga mu by'ubushakashatsi bijyanye n'imiterere ya za virus ariko mu mpera z'igihumbi 1980 yaje gusubira mu bijyanye n'ubushakashatsi kuri za virus akabikora nk'umujyanama icyo gihe yanafashije kuvumbura amashusho mashya ya virus itera sida ibizwe nka VIH umwe mu bahanga isi yagize mu bijyanye no kuvumbura utuvirus hirya no hino ariko kuri ubu ibikorwa bya Dr. June Almeida ibikorwa bye biri kongera gutekezwaho muri iki gihe cyugarije isi yugarijwe na COVID-19 n'ingaruka zayo imwe mu ndwara zibakisira imyanya y'ubuhumekero iterwa n'ubwoko bwa virus yitwa corona arabayita coronavirus abandi bakita COVID-19 indwara icyorezo cyitwa COVID-19 ariko ubwoko buyitera nibwo bwitwa coronavirus tugende ku buryo uyu mwana w'umukobwa yakuze ni ubyibuke neza akimarangira kurangiza secondaire yabuze ubushobozi bw'umwigisha kaminuza ahitamo gukurikira inzira ye yari yarakunze kuva na kera kumenya ibijyanye n'uburyo bwo kuvura hifashishijwe amavirus kuvumbura za virus ndetse n'ikizitera hanyuma akazishakira umuti uyu munsi wa none icyo tugiye kumwigiraho ni ukumenya ko icyo dukeneye tuba tugomba kukirwanirira byanga bikunda icyakuzitira icyo ari cyo cyose ntukangwe nuko waba ufite amashuri makeya ntukangwe nuko waba ufite ubushobozi buke mu bintu runaka ntukangwe nuko waba ari uko bitagenze neza wowe zirikana ko ikintu cyose wiyemeje uba ugomba kukirwanirira ukagihatanira mpaka kukigezeho ni wowe urimo kumva Cafe Energy unyemerere tuganire hari amahitamo wagira kandi ubona yakuganisha ahantu heza ndavuga ya mahitamo y'icyo wifuza kuba cyo uwo wifuza kuba we yaho wifuza kugira ariko uyu munsi wa none wongere wibaze ngo umuhate wanjye mu guharanira kuba uwo nifuza kuba we ni uwuhe kwa kundi ubona umuganga agucaho ntana kuvugisha ntana mwaramutse kwa kundi ubona muganga gutera ushinge ubabara akakwihorera kwa kundi ubona muganga aguha ibinini bisharira akakwihorera si ukubera akaba nta mpu wafite ahubwo abarimo kugerageza kureba ese koko njyewe nk'umuganga wanjye nk'umuganga ku giti cyanjye mutima wanjye ko harimo gufasha abandi no kugerageza kubakiza ninita ku maranga mutima y'umuntu urimo kurira urimo kubabara urimo kuboroga ndamuvura cyangwa niyo mpamvu ahitamo kutita kuri ibyo bitekerezo agahamya intego z'icyerekezo intego z'icyerekezo ni ugukiza abandi ni ukuvura niyo mpamvu rero nawe uri mu kunyumva ntabwo ugomba kwemera ibyazitira urugendo rwawe urwo ibyo ari byo byose yaba amarangamutima waba uhura n'umuntu ukabona arimo kurira kumeza urugendo rwawe ntucibwe intege nuko arimo kurira kubera ko narira nawe ukarira intego yawe ushobora kuyitakaza nuhura n'umuntu ufite ikimasa agiye kukigurisha nawe arujyanye amagi wiwe akubita hasi ngo uvuge ngo reka njye kugurisha isambu nanjye njye kurangura ibimasa kubera ko ushobora kwihutira amafaranga atajyanye n'ibyo wahoze wifuza kugeraho ushobora kwihutira kugera ku ntego zitajyanye n'ibyo wahoze wifuza kugeraho kubera ko ubonye ari byo byagira vuba cyangwa se byakuzamura vuba vuba ariko nanone zirikana ko ibyo bintu ushobora gushira vuba ukeneye kubanza kumenya uwo uriwe wowe wifuza kuba we aho ugeze naho hatanira kugera akenshi watandukiriye umurongo wa murongo nahoze mvuga w'icyo wahoze wifuza kugenderaho birangira nabi nubwo ushobora kubyita ko ngo ari si yabiguteye kwa kuvuga ngo banshutse akenshi birangira nabi ukeneye guha agaciro ibyo yemeje kugeraho ukeneye guha agaciro intumbero zawe ntugire na kimwe kiguca intege abe amashuri make yufite abe ubushobozi buke yufite abe icyo ari cyo cyose kishobora kuguca intege hakuyemo n'amarangamutima Dr. Almeida turimo kuvugaho uyu munsi wa none wewe mu mutima wifuzaga kuzaba umuhanga mu bijyanye no kuvumbura za virusi umuhanga mu bijyanye no kumenya uburyo virusi zikura zororoka zirerekanwa uburyo zihindukamo indwara ariko nanone si ibyo byonyine akamenya n'uburyo zigomba kuvurwa yavumbuye yatangaje ko hari icyorezo hari virusi yitwa corona mu gihumbi 1964 indwara iza kwibasira isi mu mwaka wa 2019 kugeza 2020 nimba mubyibuka neza n'ejo bundi cyane
ushobora kuba uri ku ishuri wenda ugeze mu mwaka wa kane hari cyangwa se uri mu mwaka wa gatatu uri mu myaka yawe muri tronc commun hari intumbero ufite urifuza kuzaba umuganga urifuza kuzaba umunyamakuru urifuza kuzaba icyo uzaba icyari cyo cyose ndese rwose urimo gushyiramo n'umuhate kugira ngo ibyo bintu ubyige ubimenye ubikunde wenda noneho ejo cyangwa ejo wundi ukubitanye n'uwabyiza arakubwiye ati ariko rero buriya yego nibyo narabyiza ariko ushaka ibindi bintu wiga ugahindura ukumva ushaka guhindura icyo gihe ntago bizakugoragwa mu intego z'icyerekezo cyawe kubera ko uri kubihindura kubera kumva ko bizaguha amafaranga ariko ntago uhindure kubera ko ari ibyo ukunda Uri mukumva Cafe Energie kuri uyu munsi reka guhindurwa nibihe kwa kundi uvuga ngo nibyo amaze imyaka 3 nshatse umugabo cyangwa nshatse umugore kundi kubona mu rugo bitagenda neza wabivamo reka guhindurwa nibihe reka guhindurwa no kuvuga ngo ibihe haceho igihe kirekire icyo nifuzaga kugeraho ntarakigeraho reka guhindurwa n'abantu reka guhindurwa n'amaranga mutima reka guhindurwa no kuvuga ngo ndashaka ibi ngibi mu buryo bwihuse ahubwo ongera imbaraga uhagaciro ntumbero rufite mu buzima ukomeza uhatane urwane ndakubwiza ukuri ko mu myaka runaka iri imbere uzishimira insinzi mu gihe cyanyacyo kandi gikwiriye bishobora kuzagutwara imyaka myinshi bishobora kuzagutwara imbaraga nyinshi bishobora kuzagufata igihe kirekire ariko ibyishimo nyakuri intego zawe nyakuri uzazigeraho mu gihe uzaba warakomeje kugendera mu nzira yawe reka gutandaraza bya bindi bavuga ngo ntube akazuyazi ntube ngo ntukonje ntube ntunashyuhe oya ugomba gukonja cyangwa se ugashyuha ugomba guhita mu kimwe komeza inzira watangiye were gucibwa intege nibyo ubona bishobora kuguca intege ibyari byo byose nyamuneka mera nk'umuganga wagiye mu kazi avuga ngo ngiye kuvura abarwayi muri abo ngabo agiye kuvura nta n'umwe wenda banaziranye nta n'uwo azisura bose n'ubwambere ababonye ariko agomba kubitaho kubera ko umuhamagaro wamukuye mu rugo ntagaruka gukora amafaranga ahubwo ni ukuvura abantu nawe isi ishobora kuzakwibuka nk'umwe mu bantu baharaniye ikintu runaka kibafitiye inyungu benshi gifite inyungu benshi kubera ko waranzwe no guhozaho wirinda kuba uwo isi yayobora uko ishaka wayoborwa n'amaranga mutima iyi niyo nzira Dr. Almeida June yakoresheje kugira ngo uyu munsi wa none abantu basobanukirwe kijyanye na coronavirus kijyanye na za n'izindi virusi nka sida wibuke yarafite byinshi bya muci intege birimo n'ubushobozi bukeya wibuke yarafite byinshi bya muci intege birimo no kubatarize kaminuza ariko intumbero yabayihe yakomeje guha agaciro ibyo yifuzaga gukora kuva mu bwana nawe intumbero ufite komeza ugerageze komeza ntucike intege no kubako ngo kubera ko utabaye umunyamakuru ngo nta kindi washobora yego nibyo inzozi zawe zari kuba umunyamakuru ariko tekereza ese niki nakora kugira ngo noneho zanzuzi zangize ku umunyamakuru nzihamye nzigereho komeza ukore rero komeza ukunda ibyo bintu komeza yanzira yawe watangiye sinzi kundi wikubwire ariko gucika intege ukava mu byo warurimo kubera ko hari ibindi bishyashya ubonye bifite amafaranga bifite cyubahiro bifite iki bikujyana mu yindi nzira nibyo ushobora kuzabigeraho ariko none ushobora kuzisanga urimo gukora ibintu udakunze agahinda kwa kundi ugera mu rugo aho kwisuzuma ngo uvuge ngo nakoze ahubwo ugasigara uvuga uti mana yanjye ubundi bintu bigiragamo iki ikiganiro cyitwa Cafe Energie ni ikiganiro ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu isaa 12 n'igice kugeza isaa moya njye nitwa Nkindi Patrick reka ngusezere nkwifuriza kugira umunsi mwiza naho ubutaha bye Cafe Energie Cafe Energie ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energie yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byawe. Cafe Energie.